CCTV akanya muri kumwe na Francis ngusanzwe kwakwibutsa gukora subscribe gukanda ku kazogera kugira ngo ubashe kubona ibiganiro byacu uko tubishyizeho imbere y'abandi. Turagusaba rero ko twabana umunsi ku munsi, ukaduha comment, ukaduha inama y'icyo twahindura, y'aho twabasha kuba twako improvinga kugira ngo kandi n'ibyo dukora byiza mukabishima, tusigira comment munsi y'ifiteho kugira ngo tumenye ko wabashije kubana natwe. Kakanya tugiye kurebera hamwe uburyo ni gute umuntu w'umwana wako umunyeshuri. Hari umunyeshuri waje ku kigo cyawe avuye ku kindi kigo aho yigaga, ese ni gute wamushaka, ni gute wakwaka transfer yaho asubira ikigo yigagaho, uko babigenza? Yaraje mu wa gatatu, mu wa kane, cyangwa yaraje mu wa gatanu? Mbega ntabwo yoherejwe na NESA, yenda yahageze ahinduye ikigo bitewe n'amikoro avuye muri boarding yaje mu kigo cyanyu bitewe n'ubushobozi yari afite, yenda n'ikigo cya tuwere ivajemo, ese mwamwandika mute cyangwa mwamusaba mute? Icya mbere, nta munyeshuri wandikwa mu myaka usibye muri nasari no muri P1, abandi bose baba bari muri sisiteme, kereka yenda undi munyeshuri waba utarigeze ujya muri sisiteme SDMS, ariko nimba yigaga ku kindi kigo akaba aje ku kigo cyanyu, mwamwandika mute cyangwa mwamusaba mute aho yigaga? Hari icyo usanga aho yigaga bataramuhaye transfer, iyo batayimuhaye uramusaba, bataramutransferinze. Iyo batayimuhaye ushobora gusanga atari transfer ukamusaba, iyo bayimuhaye uhita unamwandika nyine. Reka tubirebe, ese ni gute namwandika namusaba? Ndaza njye muri academic muri sisitema ya SDMS, nyine njye muri menia academic, nze hano kuri students, njye kuri registration. Nimba kuri registration ndahita mbona hano hirya handitse register, nze mfate uwo mwana. Rero ngomba kuba nibura nzi imyirondoro yiwe, amazina yiwe cyangwa code yari afite, student code, nkaba nzi amazina yiwe, amazina yiwe cyangwa student code, narangiza nkamenya akarere yigagamo, umurenge, ikigo cyari yigagamo cyari kirimo n'ikigo izina ryacyo. Nkaza hano kuri student transferred, nkaza hano nkamusachinga by name, nandikamo izina ryiwe. Nyuma yo kwandikamo izina ryiwe, nshobora kwandikamo izina ryiwe hano cyangwa nkandikamo kode y'intuzo. Ninandikamo izina ryiwe hano ndamusachinga by name, ninandikamo student ID cyangwa student code ndamusachinga by ID. Iyo musachinze by ID kuri student by hano nanditsemo kode yarakoreyeho, mpita mubona mu buryo bworoshye. Urugero, dushobora kuvuga ngo narangiza ngahita nshyiraho yenda kode runaka y'ikigo, aba atenda yigaga ariko uyu nguyu aho nkagira search by ID. Iyo nshyize search by ID mpita mbona neza ahantu aherereye mu Rwanda, ntibigaba ngira ngo ni akahe karere, ni umurenge wowe, ni ikigo kihe. Ariko ni searching by name ngashyiramo izina, ariko urabona ko hano batamubonye kuko niyo narangize. Reka urugero wenda nkoreshe izina musakinga mahano yigaga, wenda fate intara runaka n'akarere, nsakinga by name, mwite by name itabambwira ngo nihitemo akarere yigagamo, ako karere ngashake yenda yigaga hano, umurenge yigagamo aho ati yenda umurenge aho Busasamana, ikigo yigagamo nkaza ngashaka mu rutonde rw'ibigo byigagamo hano, ahindi aho ati ni muri iki kigo yigaga, ndahita mbona ba bandi bose ba Uwimana bari muri iki kigo n'amakode yabo. Urabona ko ni aba ngaba, urabona ko nshobora kuvuga aho bati ndashaka indi uyu nguyu wo mu wa gatatu, urabona ko ari yanditse ngo not transferred. Kuko ngo yari transferred, yanditse transferred hano uhita ubona ko bamukoharekuriye yukirise hano kuri cya uhita wemerwa kumujya gute kumujyana kwa murigisarenga. Ariko ahangaha ubona ngiye kujya gute kumusaba, waba ugiye kumusaba aho yigaga. Niyo Uwimana Innocent yigaga hariya, ngahita mwandikamo impamvu musabye, nga send transfer request, nga sending hano nandikamo comment ngo umunyeshuri yohe ku kigo cyacu nimumurekure. Iyo mwize hano send transfer request, bo bahita babibona muri sisiteme ko namusabye, ubundi bakazabamurekura cyangwa bakabareba ko
atari we nyenda nibeke asaba utari we noneho aha ni gihe ubonye ko ari noti transferred yari transferred yukite kuri hariya kuri request and twatwanditsemo bita byoroha uhita umwereka ngo mu registering noneho ndano rero ngiye kumushaka by code yiwe nakirika no kwa search by code bahitanyeka wa mwana aho aherere wenyine naho yiga urabona ko bose bazana identification ziwe iyo ufite code biroroha ntabwo ujya gushaka akarere umurenge n'ikigo yigaho ariko iyo utafite code usiya kumushaka amazina yiwe nyine ukoresha amazina umurenge akarere kuko abantu bashobora kwitana ari benshi ukareba niba ariwe koko noneho ahangaha urabona ko ngeze abanditseho ngo status ni not transferred iyo abanditseho transferred ngakiga kuri aka kantu hano ngatiga kano nayo guhita mujya kumwandika bakanyereka ishuri ngahita muri registering mu kigo cyanjye ahangaha kubera ko batamurekuye ndasaba gusendinga request kuri icyo kigo kugira ngo babanze bamurekure nibamara kumurekura nzabone kumwandika we ni uburyo twarimo tuyemo uko umuntu waka request cyangwa watransferinga baka transfer y'umunyeshuri bakamukora ku kigo kimwe bakamukajyana ku kindi ni uko uburyo bikorwamo muri dukoresheshwa na SDMS murakoze rero murakarama murakumwe na Francis yuko bisanzwe komeze mukore subscribe kuri uwo munya CTV twungura ibiganiro bitandukanye tugira inama tubona utuntu twibanze kugira ngo dufashanye mu buzima buri imbere bwose ciao ciao murakumwe na Francis mugubwe neza.